Uje ubika kashe. Buriya birafasha. Cyane. Kuko buriya wabonye nk'hariya ko pasiteri yatwigishije cyane. Ariko wabifasha, ariko nafashijwe cyane. Hariya hantu yavuze ngo mu Bakorinto umuco harya umutwe wa gatatu kugeza ku wa kane, hariya hantu hananjye hamfashije cyane. Wumvise ikintu barigishamo? Bigishije neza. Bavuze ngo ntukifuze umugore wundi. Haleluya. Amin. Kariya kantu, iyo wifuje umugore wundi, buriya ni naho hanze ushobora kumubona mu muhanda ukabona ntiyambaye kandi yambaye. Ariko ni kabi. Ni kabi cyane. Karya kantu gashobora gutuma utazajya no mu ijuru. Ntabwo wajya mu ijuru, biragoye. Kariya kantu Rero buriya rwose. jya uba imfura nka so. Wenda tugiye nk'aha mu nzira tukaba twabona nk'ibisitaza, uramenya Ntabwo utazigera nabitsitaraho. Uramenya bitazigera Natsitara ku bikugwa mu ruhande. Ujye utsitara ku ruhande. Maze rero buriya jya wubaha ababyeyi bawe. Nka mama cyane cyane. Mama wawe ariko ararwaye sha. Arya ararwaye? Ndabyibutse. Arya arwaye iki? Narwaye, niba ari ikigatura. Ariko cyaramugatuye. Cyaramwishe. Cyaramumaze. Reka dukomeze rero tujye kureba uko ameze. Yesu nashimwe ariko. Amina. Ayo mafaranga. Ah, papa, ntabwo ndi bugaguhe. Wampaye amafaranga. Aka gafaranga ninjye urakitoreye mu muhanda bamaze kukajugunya, njye ntabwo nagaguha. Umva nkubwire rero, ibuka muri Timoteyo havuze hati ntuzagire ikintu cy'abandi witiranya n'icyawe. None kino si cyo uriya muvandimwe arataye? Si njye uragitoye? Ewe we. None ubwo ni njye Uribuka waraganya- nkubuza kunyura hariya hepfo kwa Gakwaya? Nyine ndabyibuka, ni ukugira ngo wenda ndagatore. Oya, aya Wowe nawe mafaranga urabyumva. nahoze Wowe nawe urabyumva, ntabwo ko urabyumva. ndi buyatore. Uriya muvandimwe se si umwe uri mu rusengero rwacu? None si ubwo ko yahise yahisemo kugatura hano kugira ngo wenda Imana njyewe ngirireho umugisha? Noneho rero ndabona ibyo kumvikana byanze. Mpayo mafaranga. Papa, ntabwo ndaguha. Reka ndeke kwivugisha urundi rurimi. Mpayo mafaranga. Papa, ntabwo ndi buguhe. Mpayo mafaranga sha. Oya, ni ukuri. Mpayo mafaranga. Ese ndakaguha, sishaka kwiguriramo ibidya njyewe sha. Ndanakwica rero. Nta papa, ntabwo wanyica. Ndanakwica. Ugagabanya. Ikigoryi, ibyo mba nigishije mu rusengero nta kintu bigufasha. None se papa, byaba bitakifasha? Ahubwo si ubwo wowe wigisha iki mu gihe njye nditorera agafaranga, ugakomeza urambwira ngo ngo nakawe, ngo wanze ko tunyuraho hepfo iriya, ngo kubera ko wari uzi ko gahari? Arijye nawe so ninde se? Ni wowe papa, ariko None se reka ko ngiye mba nshaka wenda kuba nabaguriramo inyanya, nkagura ibintu nk'amazi, wenda nkaba nakuguriramo na bombo, 500 kuko urabona yakumarira None se iki? papa, wowe nawe urabona ko nikenereye kwigurira ibituzi. Ewe we. Azi ubundi papa, ubu ngubu dupfa amafaranga 500. Tuyagabanye. Agasekisa. Turayagabanye. Agasekisa koko. Turayagabanye. Tuyagabanye. Mpa n'icyo gipande. Agira. Mpa n'icyo gipande Gafata. kindi. Aya papa. Ma n'icyo Fata kawe. gipande kindi. Fata agapande kawe. Utaha Ngenda gumana. iwawe. Uzu wareka ukajyana kano gapande nawe ukasigarana ko. Utaha iwawe. Oya papa, ntabwo wabinkora.